Iyi nama yari igamije gusuzuma aho u Rwanda rugeze mu kubaka amahoro n'iterambere mu myaka 25 ishize. Minisitiri w'Ubutabera Johnston Busingye avuga ko mu rwego rw'ubutabera havuguruwe imikorere y'inkiko, ariko n'amategeko akavugururwa, harimo n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryateguwe n'Abanyarwanda kandi rikanemezwa nabo ubwabo, hagashyirwaho uburyo bwo kwishakamo ibisubizo, aho yatanze urugero rw'inkiko Gacaca zaburanishije abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Minisitiri w'Ubutabera avuga ko igihe cyose Abanyarwanda bigishwa ubworoherane no guharanira ubumwe. Icyo dukora mu nzego zose, zaba iza Leta n'iz'abikorera, buri gihe dushimangira ubumwe bwacu, dushimangira imiterere yacu inyuranye, dushimangira ukudatezuka kwacu kwatugejeje aha turi, tukamenya neza ko ubworoherane bwabaye umuco, ko bwabaye kamere, ko ari kimwe mu bintu by'umwihariko bituranga nk'Abanyarwanda. Umukuru w'urwego rw'imiyoborere RGB Dr. Yusta Kayitesi avuga ko ikindi cyatumye u Rwanda rugera ku mahoro arambye ari uko Abanyarwanda babanje guharanira umutekano w'igihugu, ubundi bakareba n'ibyigeze kubatanya kugira ngo bitazongera. Iyo nzira igihugu cyahisemo ya buri gihe kuganira no gushaka umuti w'ibibazo byacu yabaye inzira ikomeye cyane, ituma koko tumenya ko ikibazo turimo gusubiza ari cyo kibazo cy'ingutu turimo. Umuntu rero yavuga ko amahitamo y'ubuyobozi twagize nk'igihugu yabaye amahitamo ndangagaciro gakomeye, kuko ubuyobozi bwahisemo kudushakira ubumwe, bituma n'Abanyarwanda bamenya ubwiza bw'ubumwe baranabuharanira. Abari bitabiriye inama biganjemo abayobozi mu nzego z'umutekano mu bihugu bitandukanye bya Afurika bemeza ko inzira yo kwishakamo ibisubizo ariyo yonyine ishobora gutanga umuti wihuse w'ibibazo by'umutekano. Major General Ferdinand Safari, umuyobozi mukuru ushinzwe politiki n'ingamba muri Minisiteri y'Ingabo, avuga ko ibi biganiro byongeye gutanga umusaruro muri iki cyerekezo kigamije kurushaho kubaka amahoro arambye. Nizeye ko inama yababereye umwanya wo gusangira amakuru, ibitekerezo, ubunararibonye n'amasomo mwize. Nzi ko byatanze umusaruro ukomeye kandi mwakuyemo inyigisho nziza. Iyi nama yo ku rwego rwa Afurika yitabiriwe na bamwe mu bayobozi b'ibigo bishinzwe kubungabunga amahoro mu bihugu 9 bya Afurika bisanzwe bifite ibigo bibungabunga amahoro, abashakashatsi n'impuguke zo muri urwo rwego.